ni amakuru agezweho ku mirongo ijyambere y'urugamba ku cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya cumi na gatandatu gushyingo bibiri na makumyabiri na kabiri ni amakuru agezweho mu gihe imirwano ikomeye ikomeje kubera mu bice bitandukanye by'umwihariko bizegereye umujyi wa goma ariko tugiye kugaruka ku mirwano ikomeye ikomeje kubera ku musozi wa bizuru aha rero akaba ari muri guru ya buhumba akaba rero ari imirwano ikomeje kuguha abasirikare benshi bayi fardese ndetse na efudereri nk'uko bizatangajwe n'umwe mu basirikare ba fardese akaba ari byo tugenda uo mu buryo burambuye tubabwire ibikomeje kubera mu bice bitandukanye bigize teritwari ya rucuru teritwari ya nyiragonko ndetse na teritwari ya masisi aho imirwana kuriubungubu naho yakomereje kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya na cmi ui imugihe mu muji wagomaaho ibintu bizakomeye cyane kuko bamwe mu basirikare b fridc biravuga ko batangiye guhungira mu wa bukavu bifashishije amata yo mu kiyaga cya kivo ibintu bikaba bikomejwa bigenda bikomera cyane ibi rero kandi bikaba bibeye inyuma y'amasaha make uwahoze ari perezida wa kenya uhuru kenyatta avuye mu mujyi wa Goma aho yari yaje gusura abimuwe mu bizabunimi rwanirikuba ndetse akaba yaravugira ijambo rikomeye mu mujyi wa Goma asaba imitwe yose yitwaje intwaro gushyira intwaro hasa amahoro akagaruka gusa ibi ntabwo byabujije urugamba gukomeza kuko emuventura ikomeje kugenda yirengagizwa mu biganiro biri gutegurwa kuzaba kuwa mbere ku itariki ya makumyabiri n'imwe ukingo bibiri na makumyabiri na kabiri bikabera mu gihugu cya Kenya kenyineyi b akaba ari ibiganiro bigiye kuba mu gihe inteko ishinga amategeko wa repubulika iharanira demukarasi ijya kongo ku munsi wo kwa kabiri ku itariki ya munani ugushyingo yanzuye ko emuventura ari umutwe w'iterabwoko itagomba kuzitabira ibiganiro zo kugarura amahoro ku butaka bwa kongo hayikaze ngusobane natwe kuri urupapuro rw'amakuru akomeye ku mutekano ku butaka bwa repubulika iharanira demukarasi ijya kongo amakuru agezweho ku gicamunsi cyo kuri uyu uwa gatatu ku itariki ya cumi na gatandatu ugushyingo bibiri na makumyabiri na kane kabiri kandi uzirikane uzengere abaturage bari ku butaka bwa bwakongo kuko ibintu bikomeje kuba bibi cyane reka dukomereza amakuru yacu ku musozi wabizuru uhereraye ahitwa muri gurupoma ya buhumba akaba rero ari umusozi umaze iminsi irenga ine uri kuberaho imirwano ikomeye ni umusozi wavuga ko wabaye isibaniriro ry'imirwano aho rero hamaze kugwa abasirikare benshi ni iminsi igiye kugera kuri itanu uyu musozi wa bizuru wari usanzwe rero ari ibirindiro bikomeye bya farudese uri kuberaho imirwano ikomeye aho kugeza ubu ngubu umutwe w'imufentero ndetse na yo bakomeje kugenda barasanaho ubu tutahita ingabo za leta zifatanyije n'inyashyamba za efudere zaje kuba zarushwa imbaraga namve3 ziriruka zikizwa n'amaguru ni mugiza ingabo za fridc ndetse na fdrr zari ziyobowe n'uwitwa amashoro saby'imana jean do la croa bahimba ikondosi akaba rero ariwe wari uyoboyera urugamba rutoroshye rumaze kuguha abasirikare barenga mirongo irindwi ba frdc ndetse na mirongo ine ba fdrr umunyamakuru uri mu muji wa goma akaba yaravuze ko ku munsi weju ku isayasasaba z'umugoroba ari ingabo za let frds naz fudeli ariho zabashije gukubitwa inshuro maze emuventuro wa ikigarurira umusozi wa bizu ni mu gihe rero bivugwa ko abasirikare benshi ba faride barokotse iyi mirwano bahungeye ku musozi wahitwa nyundo akaba rero ariko kuri ubu ngubu hakomereje imirwano ku gicamunsi yo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya cumi na gatandatu gushyingo bibiri na makumyabiri na kabiri bikaba bivugwa ko urwo rugamba rwari ruyobowe na jenali kicukocitan usanzwe aho akuriye ibikorwa bya gisirikare muri efrdc ni mu gihe umwe mu basirikare ba efrdc utashatse ko amazina ye atangazwa yabwiye itangazamakuru ko uru rugamba rukomeye rukomeje kugenda ruguha abasirikare benshi aho yatangaje ko abasirikare mirongo irindwi ba efrdc na mirongo ine ba fdr ari bo bashobora kuba baraguye kuri uyu musozi wa bizuru mu mirwano yari imaze iminsi igera kuri itanu ihabera yagize ati ibyabereye hariya ni ibintu utakumvisha ubwenge bwawe ni nayo mpamvu byateye ihamuka benshi mu basirikare bacu bamwe birutse bahungira igoma abagenza batabaza batibaza uko ibintu bigenze ni kugeza ubu ngubu byatumye abaturage ba kanyarukinya bahunga rero ni n'umusirikare wa frdc uyu musirikare yakomeje avuga ko icyateye iyo myivuru cyangwa so icyateye ubwo basirikare abasirikare ari uko bagiye babona abantu benshi bari kugenda bagwa kuri uru rugamba umusirikare asoza avuga ko benshi mu ngabo zabo basa naho bamaze gutsindwa mu mutwe ka andi bakaba batazi ibyo bari kugenda bapfira aho kugeza ubungubu rero hakomeje kugenda hagaragara imodoka nyinshi zikomeje kuza mu mujyi wa goma imirambo y'abasirikare bakomeje kugenda bagwa ku rugambo ibi rero kandi bikaba biri guhura neza neza n'amakuru akomeje kugenda agarukaho avuga ko benshi mu basirikare abafaridese bakomeje kugenda bahungisha imiryango yabo ndetse nabo ubwabo bakerekeza mu mujyi wa bukavu ni nyuma y'uko bamaze kumenya amakuru ko isaha iyo ariyo ryose ibintu bishobora kuza guhinduka maze umujyi wa goma ukaba wakigarurirwa n'igisirikare cya emuventuro ikirwanira uburenganzira bw'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda biro kandi bikaba bibaye nyuma y'uruzinduko yagereye mu burasirazuba bwa kongo aho wahoze ari perezida wa kenya uhuru kenya yasabye ku biganiro bzakihutishwa kugira ngo abaturage wa barenga miliyoni mirongo itandatu nesheshatu bavanywe mu bice byabo bitandukanye cyangwa se bakomeje kugenda bahura n'ibibazo by'intambara babeho mu buzima bwiza ya ibiroro yabivugiye ubwo yarari mu ruzinduko rwe mu mujyi wa goma aho yaganiriye ndetse akanirebera imibereho mibi iterwa n'intambara ihuza inyeshyamba za muventura n'ingabo za leta ya kongo fridec mu gihe imiryango itandukanye itahemye gusaba leta ya kongo kwicara ku meza y'ibiganiro n'izinyeshyamba bakaganira uyu mugabo akaba yasabye yasabye iki gihugu ko bagomba gukora ibishoboka byose muri iki gihe intambara ikaba yahagarara uyu mugabo rero yasabye ibi mu gihe intambara ndetse n'ingabo za leta hamwe n'abazifasha ari bo efuzereri ndetse na nyatura bakomeje kuba bagira ibikorwa bakora bikagira ingaruka zikomeye ku baturage ni mu gihe mu mvuventi bikomeje gusatira umujyi wa goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya kivu ryamama ni mu gihe kandi ibiganiro bya leta ya kongo ni imitwe y'ingeshyamba ibarizwa mu burasirazuba bwa kongo bizakomeza mu cyumweru gitaha mu murwa mukuru wa kenya i inayirobi uyu mugabo ushinzwe ubuhuza mu biganiro akaba rero yavuze ko agomba gukora ibishoboka byose ibibazo bigakemuka bitewe n'ibyo yiboneye n'amaso ye yi aho yavuze ko ibi ari ibibazo bikomeye cyane kandi bingibi bikaba bikomeja kugenda bigira ingaruka zikomeye ku baturage batari bake kuko ibikorwa bitandukanye ibijyanye n'amashuri byarahagaze ndetse n'abaturage benshi kuri ngbu bakaba bakomeje kugenda babaho mu buzima bubi cyane ndetse bamwe kwibonera ibyo kurya ndetse n'ibindi bitandukanye bya buri munsi bikaba bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeyecane aha rero akaba ariyo ahereye asaba ko frdc ndetse M23 muventri imirwano igomba kuba yahagarara ibi rero kandi bikaba bikomeje kugenda bigaragazwa nuko hari amakora ari guturuka igoma avuga ko mu bigo bya gisirikare biri mu mujyi wa goma nta musirikare n'umusigayemo kuko bose bamaze guhungira ubukavu abasirikare kandi bakaba batangiye guhungisha imiryango yabo kuva mu mpera zicyumweru gishize aho bafashe icyemezo cyo guhungana nabo ubwabo bava muri uyu mujyi wa goma uherereye Nara ya goma, mo, pichi pichi, huye, zaji, avandi, na yakivuye amajyaruguru umwe rero mu bari mu mujyi wa goma yavuze ko abasirikare bfrds bagaragaye bahunga barimo abari bari ku mapikipiki basahuye abandi bari mu modoka za gisirikare mu jiabandi birukankag n'amaguru gusa bamwe mu bakurikiranira hafi ibiri kubera ku rugamba rugambaemuveturo ihanganye nfrdc bakaba baherutse kubwira itangazamakuru k uyu mutwe w muventur udafite gahunda iyo gufata umuji goma ahubwo ko uzafata ibice byose bishobora korohereza gukomeza frdc komeza kubagabaho ibitero mu bice bigaruriye gusa kugeza ubu ngubu ubwoba bwo bukaba bwabaye bwinshi ku baturage bari muri iki gihugu ni mu gihe rero abafite ubushobozi batangiye kwerekeza sake abandi bakaba bari kwifashisha amato bagana ibu kava aya akaba ari amakuru agezweho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya cumi na gatandatu gukingo twe turakomeza tubakurikiranire ibiri kubera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ukoresha busukwa maze ukomeza ubone natwe